Dani rero muri iminsi warumeze nk'uwabuze waruri hehe Bo nari mpari ariko wenda ntagaragara cyane ariko n'ubundi iyi album nyikoze igihe kigera ku mwaka ni n'amezi abiri nabaga ndi muri studio ndi no mu buzima busanzwe gushakisha iyi album yitwa gute yitwa 365 nayitiriye iriya ndirimbo hanyuma Dani amakuru tuba twayakurikiye wahoze no mu nzego zibanze uyu munsi waba wongeye imyaka myinshi waba wongeye gusubira mu muziki mu buryo bwa kinyamwuga umuziki ukagutunga hashize imyaka myinshi umuziki untunze nyine nk'umwuga nkora n'ubu ngubu no muri iminsi ntagaragaraga hari ukuntu nakoraga ibitaramo nkabona amafaranga mfasha niyo gahunda ubundi reka nkwereke kubaza ibibazo byinshi abantu babanze bumve rya jwi ryawe nka Dani mu ndirimbo zitandukanye wahereye ku ndirimbo yigeze gukundwa cyane ni danje ariko ubu sinzi iyo none ugiye guheraho hanyuma turakomeza tugenda tuganira murakoze Natuze rurimi rwanjye nirutegwe miyagi huha niyitonde tawuze ijwi ryanjye kurenga buri miryango y'umutima iriri jambo rikunyura ntiwibaze byinshi udahogora nka ninjye ndiho nguhogombera ntiwibaze byinshi nduzarira Kaninge ndiho nkuririmbira ngo wishime ntogerwe utahungabanywa n'imiyaga utijimu gaceceka kandi ijambo ryawe rinyubaka reka nkubwire ikintu iyo ndirimbo hashize imyaka buriya ni iya ryari iyi ndirimbo ni iyo mu mwaka w'2025 ya The Brothers indirimbo ya kabiri ni ya kabiri mu ndirimbo za The Brothers ariko ni indirimbo n'ubu igifite umwimerere igifite umwihariko wayo hari ikintu abantu bakunze kugarukaho Dani imyandikire yanyu kuva kera ni imyandikire ubona ko iri mu mwihariko ibanga ni irihe impano y'Imana bo no kwitegereza cyane kuganira n'abantu ukareba ukumva ibintu biri muri sosiyete bifasha kwandika neza kubera ko akenshi utanga ibyo abantu bifuza kumva Dani hari abantu wandikira indirimbo barahari nabyo nabigize umwuga yego kandi bakakwishyura baranyishyura amafaranga arahari oya amafaranga arahari hanyuma rero ubona ni irihe banga kuko nk'ubwo iyo ndirimbo uraririmbye ngira ngo n'abadukurikiye bose babyumvishe wumvira cyafite umwimerere wumvira cyafite umwihariko wumvira cyafite ubwiza ubona ari uwuhe ni irihe banga mwagiye mukoresha kuva kera nka The Brothers cyangwa se n'umuhanzi akwiriye gukoresha kugira ngo indirimbo ye no mu myaka izaza izakomeza indirimbo buriya iyo indirimbo ishingiye ku gitekerezo cyiza iyo igisohoka abantu bayumva muri rusange batita ku magambo hanyuma bumva injyana iyo igisohoka nyuma y'injyana batangira kugenda bumva amagambo buhoro buhoro nyuma yaho amagambo bayafata mu mutwe bagatangira kuyahererekanya bayandikirana cyangwa bayifashisha wenda mu gutanga inyigisho niyo mpamvu indirimbo yanditse neza iramba kurusha indirimbo itanditse neza kubera ko haba harimo n'ikintu kijyanye no kwitondera kutagendera kuri pressure kutagira pressure wa mwanya bafata bahererekanya amagambo iyi ndirimbo itayafite ntacyo bahererekanya yego zimwe mu ndirimbo wagiye wandikira abahanzi batandukanye uyu munsi wenda sinzi niba uri bumbwiremo nk'imwe ariko cyangwa se niba biba ari ibanga ariko wenda tuvuge zaba uyu munsi hari aho ubona koko zagejeje abo wazandikiye hari abahanzi benshi babaye abasitari nyuma yo kubandikira indirimbo kuko wenda hari abantu benshi bumva kwandika indirimbo bakumva ko ari ugufata urupapuro n'ikaramu ugaha umuntu urupapuro
tujya urayandika ukajya muri studio ukayirecordinga ukayimuha yuzuye akavana mu ijwi ryawe agashyira mu ijwi rye urumva umuhayigana cyose yes hanyuma nyine rero kumwe nakubwiye ntago ndi bukubaza ibintu byinshi nubwo ndi bugende nshyiramo utubazo tumwe na tumwe ariko reka dukomeze dukomeze tubaririmbire reka kwinjira neza muri weekend the brothers na none utwibutse ibihe bya kera So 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 bitinzozi zanjye habitse ko yawe haburukundo rwawe wowe umeze fashe nyingi z'umutima ugukunda habi muwe zawe habugwiza bwawe sinagutura inzuzi cyangwa ibiyaga by'isi sozi rumbara ibiti by'inganza marumbo guturirawa gera kurusha byose yamaze ngo nguturi by'isi yose uko bingana kiza kwisi mbona gikwiriye neza yawe uretse kugukunda nk'uko imana yakumaye usobetse inzozi zawe habitse ko yawe haba urukundo rwawe umeze fashe inkingi z'umutima Abi muwe zawe abo bwiza bwawe icyo cyo sinika ko ari njye nyine ukumbujwe bya bihe bya kera ni ndirimbo n'ukuri sinzi ko nabivuga ariko ni ndirimbo zigifite umwihariko zigifite uburyo sinaherukaga no kuzora kubera ko ari ndirimbo z'urukundo hari buriya se oya zinaririmbitse neza ariko sinzi muri technique buriya baraza kumbwira nimba nabo bari kumva ukuntu ibintu biryoshye ariko mwese muri mu rugo turimo nyine turinjira muri weekend turi kumwe na Dani Vumbi Dani wakoze kuza kubana natwe ariko kandi iyo ureba uyu muziki nyarwanda w'uyu munsi urabona ugana hehe inama watanga ku bahanzi barimo bazamukana isi umuziki ubu ngubu ugeze ahantu heza n'abahanzi barimo gukora ibintu byiza muri rusange ntabwo bimeze nk'umyaka ya kera icyiza kisumbuye nuko ubu ngubu umuziki ufite abantu urimo gutunga ibibazo mwagendaga muhura nabyo mu gihe cyanyu kuko Dani umaze iminsi muri uyu muziki ngira ngo niyo experience turi kuvuga byose byagiye byubaka muri iyi myaka yose bimwe mu bibazo mwahuraga nabyo ubona uyu munsi umwana uri kwinjira cyangwa se umuhanzi uri kwinjira mu muziki uyu munsi atari guhura nabyo nibihe ibitangazamakuru twatangiye umuziki hari igitangazamakuru kimwe cyangwa bibiri radio imwe ubu ngubu ni ibitangazamakuru byabaye byinshi harimo studio zidafite ibikoresho bihagije imiziki igasohokirwanaho ubu ngubu bimeze neza ubucuruzi bw'umuziki online ntiyabagaho ubu ngubu birahari twahembwaga amafaranga makeya wenda muri show ubu ngubu atari bugire icyo ahindura ku buzima $25,000 buriya mba narabikoreye muri show cyane rwose ariko ubu ngubu ibintu byarahindutse wavuga ko abahanzi b'uyu munsi bakwiriye kwakira aya mahirwe bafite bari mu bihe byabo niko wabivuga wowe bari mu bihe byabo cyane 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 ko na leta ifite ukuntu ishyigikiye ubuhanzi muri ibi bihe kuba ishami ry'ubuhanzi ryarashinzwe minisiteri ni ikintu twakabaye tubyaza umusaruro umuhanzi wese rwose nabwira ngo ashonje ahishiwe hanyuma rero ntihasigaye nk'uturimbo tubiri tureke kugapfobya ni indirimbo imwe Dani tugushimire cyane twifurize gukomeza kwaguka kandi ubere urugero n'abari kuzamuka n'ubwo buryo urimo ubafasha haba mu myandikire ubwo nizere ko uba ugenda ubabera urugero bacira inzira mu buryo butandukanye hanyuma rero mwese mbashimira twabanye muri aya makuru ariko cyane cyane muri iki kiganiro hamwe na Dani Vumbi hamwe na timu yose ya technique yadufashije twifurije kwinjira neza muri weekend y'ingendo Gloria Mukamabano Imana ibarinde reka mbasigire Dani Vumbi murakoze cyane reka nanjye mbakiriho ya ndirimbo yitwa ni danger itero kimwe ubundi dukomeze ni danger
mwana wa mama abaraho bose ubwo twarumiwe twifata ku munwa ifata ku munwa ifata ku munwa nawati bindu ni danje mwana wa mama bindu ni danje mwana wa mama yaratangiye ati mbafite ijambo yumujama yakundanye n'umu baby wanyu haramwiyongoza injuga ziramufata abaduteye story turagotwa muri ghetto atuye umwana ndabona hiye sinamugotwa nimumfashe turebe viye turebe na mere namwe murayoka murabona ko turi ku myako mumudusige nimuduteza abantu mumudusige ni danje mwana wa mama.